Nongeye rero kubasuhuza kandi mbifuriza umunsi mwiza kuri RKS Rwanda, aho turebera hamwe ibijyanye na chemistry. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibijyanye na periodic table of chemical element. Nibyo rero tugiye kurebera hamwe. Periodic table rero of chemical element, cyangwa se nk'uko bayita nka periodic table ibumbatiye iba iriho elema zose. Twabonye element icyaricyo. Ni uburyo element zose zibaho zigiye zitondekanye hagendewe kuri atomic number, hagendewe kandi kuri electronic configuration, hakagenderwa no kuri chemical properties. Barebye rero atanga se nka property zazo element bazishyize kuri periodic table, barangije baza kuzishyira hamwe, bakora urutonde rwazo arirwo bita periodic table of chemical element. Ushobora kujya kuyigura mu mapepeteri ahantu hatandukanye, iriya periodic table of chemical element baba bazifite. Periodic table ya mbere rero yaje kuba propose cyangwa se yaje gutekerezwa n'umuhanga wo mu Rusiya bita Dmitri Mendeleev mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo itandatu n'icyenda. Uyu mugabo niwe waje kugira igitekerezo cyo gutondeka elema shimike cyangwa se chemical element aza kuzishyira hamwe. Yaje rero kugenda azegeranya agendeye kuri properties zazo cyangwa se uko zitwara. Agendeye kuri property zazo rero yaje kubona yuko chemical element zishobora kuba gurupe cyangwa se zishobora kuba kuzitondekanya, noneho ugendeye kuri chemical kuri property zazo wamara kuzitondekanya ukaza kubona yuko hari aho zihuriye. Yaje kubona ko hari aho zihuriye agendeye kuko zitwara, aza gukora rero iyo periodic table of chemical element agendeye kuri properties za element, aza kubona ko zigenda zikora utugurupe dutandukanye bitewe n'uko zitwara. Uyu mugabo rero yaje kuzishyira hamwe aza kubona yuko ziza gukora pattern, zifite property zimwe azishyira hamwe n'izindi zifite property zimwe azishyira hamwe. Arangije aza kubona yuko hari element zirimo hagati, nazo aza kuzisigira umwanya wazo agendeye ku kuntu izo element zari ziri kugenda zikora utugurupe bitewe na property zazo. Nuko rero yaje kubikora kuri elema nkeya zari zaravumbuwe muri icyo gihe. Arangije aza gusigaza umwanya w'izindi element. Haje rero gushyira imyaka myinshi cyane kugira ngo iyo periodic table ize kwemerwa mu ruhando mpuzamahanga. Ariko uko elema nshyashya zagendaga zivumburwa zikagenda babona yuko zigiye zifitinga cyangwa se zuzura muri ya myanya ya Mendeleev yasize, baje kugira aho baza kugira aho iyo periodic table baza kuyemera, baza kubona yuko koko element zifite properties zihuriyeho zishobora kujya mu mwanya umwe n'izindi nazo zifite properties zihuriyeho nazo zikajya umwanya umwe, noneho hakaboneka periodic table of chemical element. Periodic table rero ya chemical element yaje kubaho, nyuma iza kugenda bayihindura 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 cyangwa se bayikorera ubugorongingo kugeza aho ubungubu icyo bita modern periodic table cyangwa se periodic table of chemical element igezweho. Ubungubu igengwa niyo bita International Union of Pure and Applied Chemistry cyangwa se iyo bita IUPAC. Uyu nguyu ni umuryango ugenga ibijyanye n'ibi bya periodic table. Niwe wemeza elema shimike zigomba kujyaho nshyashya, ukaziha amazina yazo ukareba niba koko zifitinga mu mwanya wazo na property zazo zifite niba koko zujuje ibisabwa kugira ngo zijye kuri uwo mwanya wo kuri periodic table. Vango ibihinduka muri periodic table byose ni IUPAC ubungubu ibigenga, niyo yari yashyizeho na kriteria z'ukuntu elema nshyashya zibasha kuvumburwa ndetse n'ukuntu zibasha guhabwa amazina. Iyo rero elema nshyashya ivumbuwe ihabwa izina ariko ry'agateganyo, igahabwa na symbol yayo y'agateganyo, noneho nyuma ikaza kuba validated ikaza guhabwa official name cyangwa se izina rya burundu na IUPAC. Bivuze ngo umushakashatsi yavumbuye elema nshyashya ayiha izina na simba by'agateganyo, IUPAC nyuma ikazaza gutanga official name.
Iyi rero muri kubona niyo periodic table of chemical element murayibona murabona ko elema ya mbere ariyo bita hydrogen, elema ya kabiri akaba ariyo bita helium, ugakomeza lithium, beryllium, gutyo gutyo ugakomeza kugera kuri elementi ya nyuma muri kubona. Murabona rero yuko ari nyinshi kandi zigiye ziba muri groupe zigroupe muri corone ndetse no muki no mu ma no mu marine atandukanye. Murabona kandi ko zigiye bitewe na properties zazo, iziri metali, iziri metalloid, iziri nanimetal, zigiye zitondetse bitewe na ki na property zazo. Iyo pack rero muri iyi minsi mu myaka ya vuba ahangaha yaje guhindura elementi 113, 115, 117 n'118 zari zisanganywe amazina ari temporary cyangwa y'agateganyo, iza kuziha amazina ari official, ariyo mpamvu muzabona kuri periodic nshyashya ubu ngubu hari amazina amwe mwari mumenyereye muzabona yarahindutse. Nka izina bita anini sebutium ryaje guhinduka tenesine, ndetse na ziriya elema zindi muri kubona ziza guhinduka nkuko muri kubona kuri periodic table. Muri kubona murabona ko itandukanye n'iyo ya mbere twari tubonye, aho kuri corone yariho tenesine, iyi corone muri kubona yaje guhinduka iza guhinduka tenesine aho kugira ngo ihinduke nkuko mwabibonye. Murabona yuko iyi tabulo periodike yindi hariho unisebutium, ariko noneho nituza kuza kuri kuri ingi nshyashya turaza kubona yuko hariho TS cyangwa se tenesine. Nuko rero iyo pack ibigenza itanga amazina ari temporaire, amazina ari official, ariko zika elements zikaba zarahereye ku mazina ari temporaire. Urebye rero iyi modern periodic table ubu ngubu dukoresha igabanyije mu byo bita rows cyangwa se zarinye nizo bita periods, ikagira na corone arizo twita groups. Murabona rero yuko urebye corone dufite ni 18, ariko wagera kuri rinye murabona ko dufite zirindwi. Iyi rinye ya nyuma muri kubona hano zirinye ebyiri za nyuma guhera kuri 57 ni nk'uko waza ukazishyira hano hejuru hariho lanthanum, ni ukuvuga ngo zo zifitinga muri aka kabokisi. Iyi ya nyuma nayo ikaza igafitinga muri aka kabokisi ko muri 89 kugera ku 103, nubwo bazishyize hariya hasi ariko zose zagombye kuba zirunze mu ki muri turiya tubox tubiri. Bityo rero tukaba dufite 7 rows tukagira na ki na 18 columns, ni ukuvuga ngo corone 18 tukagira na ki bita groupe, tukagira na rows zingahe zirindwi arizo bita iki bita periods. Nuko rero tableau periodique iri arranged. Urebye rero element nyinshi zo kuri tableau periodique muri kubona hariya zaje kuvumburwa muri nature, ariko hari izindi zakozwe muri laboratwari zitavumbuwe muri nature. Elema 92 za mbere zibanza uhereye ku hidrojeni ukagera kuri iranium nizo dushobora kuboneka muri natire. Izindi elementi bagiye bazikora muri laboratwari. Biteganyijwe rero ko izindi elementi nazo zishobora kuvumburwa, akaba ari elementi zaba zifite atomic number iri hejuru, zaba zifite masse nini. Noneho ubwo nizimara kuvumburwa nazo zizajya hehe? Zizajya bazaziha row cyashya zijye kuri iriya row 8. Ubwo ni ukuvuga ngo nizihagira izindi nshyashya zivumburwa, birumvikana ko bazazishyira hehe, bazazishyira kuki, bazakarya iyindi row ya 8. Birashoboka ko izindi element nazo zishobora kugenda zivumburwa buhoro buhoro. Murebye rero muri ziriya 92 twabonye guhera kuri hydrogen kugera kuri uranium, twavuze ko ari natural occurring. Izi 90 nizo zonyine gusa ushobora kubona, izindi ebyiri ntago byoroshye kuzibona muri natire, arizo technetium na promethium, kubera yuko ziri unstable, bityo kuzibona muri natire bikaba bigoye. Ahubwo iyo element ifite atome cyangwa ifite nucleus iri unstable ihora yidegrada ikidecompoza, noneho ikidesintegra, yakora desintegration ikaza gutanga atome ziri ki ziri stable.
Nuko rero byagenze izindi rema birashoboka yuko ziriya nazo zabaye synthesize muri laboratwari ni element zari ziriho kera ku visi ikiforoma ariko noneho ziza kwidesintegra ziza guhindukamo atome ziri stable. Urebye rero nka half life of technetium ni iri hagati ya kane n'ibice bibiri miliyoni years kujya kuri 5 second, murabona ko iri ntoya cyane urebye imyaka y'isi imaze rero hamwe na prometium. Ifite iriya half life 17 n'ibice birindwi years kugera kuri 30 second. Isi kubera yari imaze imyaka myinshi, birumvikana ko isi ikimara kwiforoma ziriya element zagiye zidesintegra bitewe n'uko ziriya ni stable ziza gutanga atome ziri stable. Murabona ko isi imaze 4.5 billion dane cyangwa se miliyari y'imyaka, urumva ko niba isi imaze miliyari ingana na kane n'ibice bitanu ziriya zikaba zifite half life yo muri miliyoni, birumvikana ko imyaka isi imaze zo zarangije kugira gute zarangije kwidesintegra ziza gutanga ziba decade ziza gutanga atome ziri stable. Akaba ariyo mpamvu tutazibona noneho tukavuga yuko ziriya 90 arizo ushobora kubona byoroshye cyane muki muri natire, izindi zo ntago wazibona. Ariko nubwo izirema zitaboneka ku isi ni ukuvuga ngo muri some star cyangwa se inyenyeri zimwe na zimwe bashobora kuzipimamo bakazibona bakabona spectral line yazo muri izo nyenyeri. Element rero izo hejuru kuri uranium kuva kuri rimwe hydrogen kugera kuri uranium, ni ukuvuga ngo element ziri hejuru ya 92 uhe inyuma ya uranium nizo bita transuranium cyangwa se transuranic e element. Kubera yuko nyine ziri hirya ya uranium, kandi izo element twabonye yuko bitoroshye kuzibona ahubwo inyinshi zabaye synthesize muki muri laboratoire. Birashoboka yuko zahozeho kera rero isi ikiforma, ariko ziza kuba decade ziza kwitransformamo element ziki ziri stable. Nibyo rero twabona kuri tableau periodique kuri uyu munsi. Mwakoze kuba mwadukurikiranye. Ubutaha rero tuzareba iyindi topic n'ubundi yo kuri periodic table. Muze gukora subscribe, mukore like and share kugira ngo mudu supporting. Ubutaha rero tuzarebera hamwe uburyo noneho iyi tableau periodique yabaye arranged hagendewe kuri atomic number. Nibyo ngibyo tuzarebera hamwe ubutaha mwakoze.